n'izindi nshingano ubuzanye kandi ni intambwe nziza uba uteye sibyo yakuvuga ngo nanjye ngire umuryango nkomokaho ntabwo wavutse ku ngurube ngo mwese babarye bamushireho sibyo uri umuntu ntabwo bizagushimisha sibyo ariko ntabwo niyo nabi ndi myiza pe uko umeze niba umeze neza wifuza ko abana bawe bamera nkawe gutyo yewe ntabwo meze nabi basoma agacupa basome niba ari ubugoro niba ari ikina nibyo ngibyo nibyo ushaka mfite Kavuyo mfite Nsengimana mfite n'undi bita Sunduwiri n'abana beza mfite rwose ndabumva ariko ubwo nicyo ushaka ngo bazakore ko baba abayobozi bakaba batera ikirenge mu cyawe oya none kuvuza abarimu se abasinzi ko numva utakazanyemo oya wakwifuza ko umwana w'umusinzi se niba utabyifuza rero azaba umwarimu atarize nicyo nshaka ari mu mashuri ari kwiga kandi numvise ngo ejo bundi ntabwo byagenda nese abagiye ko atari imbwa zanjye nanjye najyayo uzajyayo rero niyo tike yizigama ku buryo yagira nabona nayo mukinguzayo nanjye sinzabigusaba ibyo ngibyo nzabyikorera uyu ni ugupfa agasiga inka yasobye mu bisobero by'abandi biraha hari umuntu ufite nyayo kabeshya inyamura binyanyaye nibyo navugaga niwo mutungo wawe ufitemo nzabibasigira nyine ubwo uzajya kubyishyuza ikuzimu ahubwo reka nkubaze nawe ubundi dukomezanye urugendo cyangwa wenda turebe ikivamo niba wenda ubasha kutwunga niba utari bishobore tubimenye bazahamagare Rojanti cyangwa bazahamagare Major cyangwa bazahamagare Minisitiri soke ntabyirenze ariko icyo nshaka nuko nawe uvanga umenye ukuri uyu nguyu nge namushinja amakosa 3 ikosa rya mbere anshi inyuma ntahari nagiye mu kazi uretse ikosa rya gatatu igumva nubwo ubona gutya by'ubugoro niyo mpamvu ubona iminwa isa nkaho imeze ukuntu ibyo bintu bituma urugo ruhumura nabi none bimenye gute wowe ko none ibaze kuba uri umuntu w'umugore wiyubashe ukarya ubugoro ukaburya gute wagiye kubwigira muri ire shuri ko njyewe tubaye ikaze kuri mwe mwakurikiye Laurentine TV show amahoro y'Imana kubeza bene namwe ni bya bindi byacu ubu ngubu twiteretse mu twihanganire hari abantu benshi bari butubone bakavuga uti nawe ndi kubona ntarimenyereye ariko abenshi ngira ngo baramuzi reka tumuhe umwanya nawe yabibwire nk'umuntu kabisa oya ntabwo nshaka kugira ngo mubanze munyibwire banza urambike icyo gicupa hano ntabwo turi kuraguza ngo tuze hano twasinze ariko ngira ngo numeze neza bikagarana gukume kuri nyine meze neza jewe nta cupa mfashe none se neza ntabwo akira bane mbere ntabwo njya amacupa ni mwebwe mutagomba kwigiza icyo ariko wibuke ko turacyakira abantu hano yes noneho tukaba turi kumwe na Laurentine ari we mudamu wanjye ngira ngo wese mumaze kumumenya nubwo benshi bajya bavuga ngo sinzamushobora bari kuvuga ngo mu buriri ngo gutya na gutya ibyo se birabareba bakuroza umunwa kuvuga cyane waretse akavuga yes turakwakiriye data hello guys ni Laurentine TV show ndasuhuza abafana banje abankurikira ku munsi ndabakunda tubahaye ikaze uyu munsi rwose mwumve munezerewe twabonye umushyitsi wacu dukunda cyane none ko twebwe tutavuze ko tubakunda buriya ntabwo tubakunda abafana bawe turabakunda muri rusange sasa Laure Kagame bigamubwiye sasa Laure Kagame sinjya kwisi iryo zina ni wagiye isi kandi unyihanganire ariko buriya hari amategeko urumva arengera umuntu warenganye amategeko rero ngira ngo n'inyoni hano mu Rwanda zirabizi ko amategeko ahari akinyoni ni inyoni nta inyoni ari abantu urugero naguhaga urugero ubwo urumva ko wanagiye ku nyoni kandi abantu nabo bafite amategeko abarengera akabaye kuba wabitekereje cyane oya nta kibazo njyewe nari mfite ikibazo ngira ngo ufashe cyananiye urabona hano ni mu rugo ngira ngo urabona hano ni mu rugo niyo mpamvu nyene nanjye buriya nifuzaga ko twahura nifuzaga ko wazaza rimwe nkakugira ibibazo byanjye mfite mu rugo byibuze ukareba ko hari ikintu wamfasha kuko hari inama nyinshi ugira abantu bananiranye nk'uyu mudamu dore yananiranye
Okay, ni umudamu wananiranye cyangwa ni wowe? Ni uyu mudamu ni wananiranye kuko nkubyiye ibye byose bakumva nawe uri mu makosa. Ni mu makosa? Hanyuma se jyewe amakosa niboneye hano ko ufata byera ukayishira ukayinywera mu ariko umuntu unywa agacupa kuki mu mugenda. Oya ndagira ngo ubanze uyishyire hasi tuganire niba ari ibibazo tuve hano tubikemure. Kambanze somo gake mbanze nkurura imyoto mbanze noneho numva ibari byo. Ubwo uri bumbeshye buriya kubera izo ntoza zo macupa. Oya mbona byo insu bihindura ikosa ubwo insumana nk'umuntu w'umunyabyaha mbese muri make. Muri rurugo kuza hano kicara ukanywa amacupa wagiye unywa amazi ntabwo. Mbese ubwo ari amazi wisomera agacupa koko wanywa amazi cyangwa wanywa agacupa. Erega buri agasembuye kaba karimo ibanga. Karimo ibanga? Kaba karimo ibanga nyine tutazi. Ibanga ryarindi gahuza abantu bashwanye. Utuka umugore none kuki mwantumijeho mutarihuje kubera ku gacupa? Erega kanagutandukanya n'abakunzi. Yes, ubwo niko kagutandukanya n'umugore wawe. Ko agacupa ntabwo ahuriye n'urugo rwanjye. Ibyo kurya biba bihari. Kandi ari wowe kunywa biba bihari. Inzu ndayishyura. Abana b'abanyeshuri ngewe nakabana banyarishije byose. None kakumariye iki mu buzima bwawe? Agacupa kama motivation nyene katuma ngira vibe. Motivation yo kurwana n'umugore. Oya. Nakubwire wenda ashobora kuba kikanya byinshi. Ariko ugaragaze kudashinyika hano ntabwo turi gushinyika sibyo? Ako surambuza guseka kandi ushaka kungwa ushaka gushinyika guseka ushaka ibiki? Ndashaka kutwunga uhisemo kubunga. Oya ntago ngiye ndi ubunge ni wowe uri butwunge. Kandi wavuze ngo ndabunga kandi agacupa kabunga mwebwe kabahuza inshuti neza. Oya rimwe na rimwe gahuza inshuti n'abavandimwe. Ni rimwe na rimwe aho kabuze nibwo mwitabaza abantu. Iyo kabuze nyine ari gihe umuntu asabiriza ta ugasabiriza. Kandi niyo kanabuze ugaterura nk'igihumbi cyari kurya imvange mu rugo kubera icyaka nawe urabizi uhita ujya nyine kuguriza go kinywera ubwo nyine umugore gwahita muserera. Ukumva utari igicucu kizima. Ariko iyo bavuga ibicucu ngira ngo ntabwo mubimenya. Ugombye kuba uzi kuri igicucu kidasanzwe. Shampiyona y'ibicucu ukaba waba uwa mbere sibyo? Shampiyona ubu urabona ngewe ndi umwe mu bantu bagize ibicucu hano ku isi. Nta bicucu zibijya biniyahura byiyahuriye abagore n'abakunzi. Yes, nawe ngewe ndagira ku rwego. Niyo nzira rero. Okay, noneho reka tubanze mumbwire ibyo bibazo byanyu. Mubwire se. Brandine harya niko? Ni Laurentine. Okay, none urabona ibyo biboko byawe. Oya yega ngomba kwisanzura gukora cyane wanjye muranezerewe none. Reka namunezero. Twatezeranye ntago twakemura. Nta munezero uhari. Igihe cyose babifuza ko nababara mugahora mbona ndi guseba. Oya uyu mugabo rero gahunda ihari ibibazo ufitanye nawe ngabo ni umusinzi ngira ngo namwe mwabyiboneye. Yes, cyo nakibonye cyane. Oya nese abwo nasinze murabona ameze nk'abandi bagenda badandabwira uri umusinzi bameze ngo ariko uri umusinzi ni umusinzi. Ikindi afite ibintu byinshi cyane. Ni umusinzi ako wabivuze yarangiza agasinda yarangiza ntatange rasiyo ntishyira abana ishuri. Ubuzereba umubyibuho ufite mubyibuho se nanjye nabyibushye ariko ibibazo ari byo. Yes, ndagira ngo abanza avuge wowe ntabwo wowe ntabwo tukeneye hano burese gato abanza avuge ibyo. Komeza. Yes, ishuri ry'abana ntaryishyura neza. Umva ni ibibazo kwishyura inzu ntayishyura. Ibibazo mbega iwanjye ni ibibazo gusa kandi twabanyambeshya ko nta kibazo gihari ariko ndimo ndicuza impamvu nanamushatse. Ariko nanjye ndabibona. Ariko uza akaturatira amacupa akagereka akaguruko kandi nk'igikeri hano se turi ibikeri. Ngo mwangirisha none se ubwo ni gute uvuga ngo ngiye nageretse akaguruko kandi igicupa ari ryanjye. Nese ariko kubaka urugo urabizi. None se urabindusha? Ntabwo mbikurusha kandi nkuruta. Undusha amategeko nta kintu ndusha. Ako ntabwo bivuze ko niba undusha amategeko tugwandenganya nawe. Yereka ngiye napfira n'ukuri ntago none abo bana barababyaye ngo ninde uzajya ubishurira amashuri yo bigamo neza. Uri se we ntafite amafaranga uretse ko abaryamyeho.
ni ngombwa ngo mfate amafaranga yanjye ari mu none mufuka wamuzanye mwabyumvikanye ko ari we uzajya uyishyura nakubwira ibibazo bye noneho ibibazo nabyumvise rero ariko ndagira ngo ubaze uvanemo icyo kigofero kiri hejuru iyi ngofero ntabwo nayivanamo akujya wumvira ni umugabo uramuzi ni umufungamutwe kuko ntabwo wenda kuzankubita ariko mwabonye ko abagore babahagurukiye muzajya mukubita abagabo nose barakubwira ngo ukuremo ingofero mukubita abagabo namwe babakubita banabafungiye banabahana ariko ntabwo ngenzi njya no gukoraho ibitaro bivura amatwi ni ibya hehe ko mbona bazagushiramo amatwi y'ihene ay'ingurube ay'urukwavu ushaka amatwi y'ikide ay'inkoko niyo numvise yumva cyane ay'ingurube aba ariyo bazaguha ayandi abarekera nk'ibikoma by'intuzi ariko bazaguha amatwi y'urupfu ko ariyo yagushobora urupfu se ko turugendana n'ejo wakumva napfuye nimubona binkwiriye muzamuha ayo matwi y'urupfu nari nzayambara ntabwo ari twebwe tuzabibona n'Imana irabizi izabigukorera Imana rero njyewe izanshyira akanzu ntabwo yagucira akanzu izagucira nawe urakumva ni rusororo nese abagiye ko atari imbwa zanjye nanjye najyayo uzajyayo rero niyo tike ahubwo se azabona ahubwo se yizigama ku buryo yagira nabona nayo mukinguzayo nanjye sinzabigusaba ibyo ngibyo nzabyikorera uyu ni ugupfa agasiga inkari yasobye mu bisobero by'abandi biraha hari umuntu ufite nyayo kabeshya inyamura binyanyaye nibyo navugaga niwo mutungo wawe ufitemo nzabibasigira nyine ubwo uzajya kubyishyuza ikuzimu ahubwo reka nkubaze nawe ubundi dukomezanye urugendo cyangwa wenda turebe ikivamo niba wenda ubasha kutwunga niba utari bishobore tubimenye bazahamagare rojanti cyangwa bazahamagare majoro cyangwa bazahamagare minisitiri soke ntabyirenze ariko icyo nshaka ni uko nawe uva ahangaha umenya ukuri uyu nguyu njye namushinja amakosa 3 ikosa rya mbere anca inyuma ntahari nagiye mu kazi uretse ikosa rya gatatu igumva nubwo ubona gutya by'ubugoro niyo mpamvu ubona iminwa isa nkaho imeze ukuntu ibyo bintu bituma urugo ruhumura nabi none ibyo wabimenye gute wowe ko none ibaze kuba uri umuntu w'umugore wiyubashe ukarya ubugoro ukaburya gute wagiye kubwigira muri iri shuri ko njyewe uyu ni nguyu niwe uburya ntabwo ari njye uburya mubazaho ariko nawe urabuzi ni wowe ubuza nawe ndabuzi nyine ndabuzi ariko nyine njyewe ubwo nawe uraburya uwo yagera ahubwo uburira no mu maso no mu matwi reka mbabwire hari igihe baba baragiye no kubabara bitagikunze nkumva nakwisikira sibyo wavuze ibibazo byawe reka ahubwo ushaka uburyo upfa ntana aziyahure mbese uwo mwanzuro ni ugupfa cyangwa umwanzuro ni ukugira ngo dukosoke ibibazo dufite bikakusohoka njyewe urugo mwahuje urukundo muravuga ngo reka twubake urugo gutya kandi njya mbabazwa n'abasore hano muri iyi si bajya gutereta bakabeshya abakobwa bakababwira ngo nzagutuza paradizo nzagutuza muri Amerika ibyiza byose ukabimurundaho ariko mwagera mu rugo iminsi 2 gatangira mukamukera abaturanyi banyu mugasakuza muba mubaye imbwa se akimbwa nayo iri mu bintu byaremwe n'Imana yes ndakeka rero kugira ngo muzane mushakane sibyo hari ibyo wamusezeranyije namusezeranije kuzamutuza ku nyanja y'abanzi batagera yes iyo nyanja nanamutoza kurya ubugoro ariko ninamubwira ko agomba kubuvaho mu gihe gito cyane ariko ngira ngo hari ariko yanze kubuvaho yes niwe wabimutoje noneho arakubeshya ibyo nabyo niryo kosa nakoze arakubeshya ibyo ni ibinyoma ubwo rero niwe warabimutoje iyo niyo nzira rero wamuyoboyemo nibyo ngibyo sibyo hagomba guhinduka nk'umubyeyi agahinduka gutari wowe wamuzanye akabinoza iyo uzanye umugore usenga ukabimutoza ariko mu byo yavuze ndakeka ko baje mu buriro ari sawa ahandi ni sawa sibyo ibyo ntabwo ari byo nkubajije rero jewe mbajije ibihe ndakubajije ibibazo ibyo biri mu bibazo biri mu rugo hano ibibazo ni ukutanyurwa ibibazo biri nuko yanze kunyurwa yanze kunyuzwa n'iki yanze kunyurwa no kutamwitaho no kutita ku bana ibyo byose ndabikora none ubwo urumva utari igicucu se oya ntabwo ari igicucu ahubwo ngiye ndabikora ahubwo uyu nguyu niwe wanze kunyurwa arabikora buriya ntabyo akora ngaho uzana ibimenyetso bituma nabikora ntabyo akora ubusinzi bwawe ntibukoroheye amafaranga ari he
Utayanye badabizi iyo ndyamye uransaka. Uzi ko nakura imyenda ngo nyimanike ahantu turara. yazana Yerekana ntabwo yakibona. Uzi ko ajya nsaka nyine yerekana akabadamu abagore b'abagabo baragowe. Uzi ko hari igihe uryamana n'umugore ugasanga yagusatse mwa. Reka nkubwire yewe biriya bintu ndabirambiwe. Ibigice 2 5 5 kubundi iriya noti wintwariye ikimwa ngize ukuri iriya noti ya 5 wintwariye yarangije abeshyera umwana amani. Ubwo wari wayinywereye urangije ubura ibyo wivugiye. Yes bigaragara se. Hanyuma rero ndashaka kumenya hagati yamwe babiri buri wese icyo akeneye n'iki ushaka ku ruhande rwawe no ku ruhande rwawe dushaka kugira ngo nakubwira ibyo yifuza nenda kubwira ibyo nifuza. Yes niba ari ugutandukana ukareka ahubwo we bivuga ko ari wowe wamutomeye icyo manzi so wandeze niwe nakureze wandeze nyenge nitabye tugiye kuzana urupapuro tubisinye kutazongera kunsata no kustress nawe arasinya arahari n'abandi turanye baze basinye nanjye sinye umuntu uzatatira igihango tujye kugira bazahita bamufunga ntabyo gukora divorce umutungo uzanzawugumana nawe ugumana umutungo wawe ko wazanye agafariso kameseri igitenge. Ubwo mwese muri mu makosa buriya hari arambeshye yewe arimo arambeshye reka giki mbye giki. Yes nshaka imyanzuro yanyu rero kugira ngo nigendere sibyo yewe ukavuye ngo nifuza nkeneye ikintu nge nifuza nge nkeneye ko wazajya kuma mu rugo yewe nkazajya nkwahira mu gihe nta kazi ufite ntakagira ahantu ujya kuko iyo ugiyeyo mba muna abantu bo kurangarira n'abasore muteye neza ngaho bagarira imisura yawe bakakwifuza bakakubwira ngo mwiza nawe ugahita ujya ugahita ushuka ugahita ugenda sibyo bavuga ngo ngwino ngo dusohoke sibyo ngo n'urukundo bagufitiye yewe ibyo ngibyo nubinkorera nzagutunga sibyo ungerere abana ibyo ngibyo nubinkorera inzoga nanjye nziveho ariko mu gihe turabinkorera none cyangwa uzajya umufasha nzajya mufasha kandi wumva ko n'inzoga nzanazivaho wicashije ngo nuko inzoga ubwo nicyo ushaka nicyo ubwo gishaka. Ibyakubabaje nuko ajya ku muhanda wabona abantu bamurebye ukaba none se hari igihe reka njya nza mu rugo simubona aba yafunze yagiye gusenga cyangwa yagiye mu biki. Mbese ubundi ajya gusenga atabimbwiye gute bibaho se arabikubwira uri Imana se oya none se ko ntabanza aho yagiye. Ubwo rero uzajya upfuka mu bibazo Imana aho yagiye ntabwo ukwiye kubijya nta maguru afite se yacitse amaguru ariko iyo bana n'umuntu mugomba no kumvikana. Yes mukumvikana ariko ntubijyemo cyane afite amaguru arega gusura inshuti ze kujya gusenga kujya kureba uko amasoko ameze kujya kureba ubwiza bw'u Rwanda ni byinshi ni henshi yajya dore ko n'amarushanwa y'amagare yabaye ushobora kujyayo nabyo oya ntabwo yajya byose utabiriye agomba kumbwira ambuza uburenganzira mwese ko giyeho bimubabaza iyo nagize aho njya mara iminsi 3 muta mu rugo ngo waraye hehe. Ikimubabaza ni uko ujya mu gacupa ukabwera akaba wanapfira ku muhanda. Nese ni urukundo afite ni urukundo nyine urankunda se cyane iki ntabyo ubona se icyo ndi warampururije abaturanyi ngo nasinze ukanga no kumfungurira bakurinda rero ko ari akantu kambabaje na ubaze kuba waba uri umugabo ukajya gucumbika abandi bose kubabaze nushaka uzabyimbe ugere hano uturike ndashaka kugira ngo menye umudamu navuge nawe icyo yifuza nawe. Yes ibintu yagenderaho bibi umubangamira sibyo yewe niyo nimba yemera ko ava ku nzoga ni umusinzi umva ninjye mutoragura ku rugi yasinze yigaragura hasi kazakanesha umutwe kandi njyewe ntabwo nkunda ibintu binesha umutwe akagenda akamwera udufana twose akaturangiza banajye batariye ni umuntu utamenya gahunda zose zo mu rugo nyine avuga ati ndi umugabo mu rugo antesha umutwe nimba yemera ko ari bubisinyire akabisinya imbere yanyu bayobozi bose aho ndemera kandi nabwo njya kubikora rimwe oya ntabwo ari wowe wifatira umwanzuro. Yesu wundi wazanye iki
kumutoragura wazanye iki mushaka wazanye ikinene oya ntabwo ikintu yazanye uretse ingutiya hari kabanje wumva ibyo bakubwira uretse ntabwo dushaka kwinjira ku byo buri wese yazanye yaje asangire wazanye isabune wazanye umunyu ibyo ntabwo bitureba urukundo rwanyu ni mwebwe mwarwiyubakiye sibyo ahubwo ndagira ngo mbaze umudamu wawe umutoraguye ku rugi kangahe hano aza yasinze atamenya niyo ari kugenda ni nk'inshuro 10 inshuro 10 akanuye amaso gusa yayaturumbuye akavuga ngo aje kubaka urugo byose ahubwo aranabishobora none iyo umufashe ukamuzana mu rugo bigenda gute araza nyine akaguma ari igihe naza mva nkamutoragura no kugenda bikananira ko andusha ingufu nkamugumisha akarara inyuma y'urugi ndabyumva ushobora kuba umushyira mu mufuka ugaterura ukajyana hariya iyo mugeze mu rugo bigenda gute araza akitonganya akishwanisha ngo ibiryo nawe nkambwa se wasize rasiyo nabonye na televiziyo yarayimennye buriya amva kubitamo ibishoti n'umusazi amahane abafite amahane cyane ariko uyu muntu ashobora kuba akeneye kugendera umugore mwiza nuko batujya bemera aranihangana tujye ubimenya rero yaza kuba n'undi ari kuba yaragirukanye akavugirana ubwo rero icyo mwifuza hagati yanyu babiri nabonye ni iki navuze ko nyine wowe wivuze iki hagati yanyu nawe cyanyuma nkeneye yuko nyine mukeneye kugirwa inama tujye muri leta dukore divorce ni divorce ushaka se ni ukomeza kunaniza izanaba nese ko ntacyo wazanye izahomba abana uzabarira cyangwa njye barira ahubwo se ufite iki wazanye icyo ahubwo nazanye televiziyo nazanye intebe nazanye gaze mfite matora double naguze miliyoni iriya nzu nabubatse ni yanjye siba nyubakiye byose twarafatikanyije hari inyandiko twagiranye se none se uzakoze ngo umutungo ujye nawe ukweretse hose se zapere biturana itoto turabonye itoto ntago nakora ikosa ryo gukurikira imitungo yanjye yose ngira ngo mwanzanye hano kugira ngo mundatire ibyo mufite hari ngaho nyumvira oya ariko nuko arambye ngo nazanye iki sibyo ahubwo wowe vuga icyo ushaka navuze yuko niba uri bubisinyire ahubwo gucyo utagenda ngo turavanga tugiye kwandika ibyo gusinyira gutandukana cyangwa kuba kwisubiraho nimba ari bwisubireho tugakora inyandiko ya buri munsi neza inshingano z'urugo neza rero wowe mugabo gatoya kuzana umugore ntabwo ari baro uzana mu kibuga ukayitera ibumoso ukayitera mu majyaruguru mu majyepfo ntabwo ari ibyo ngibyo kuzana umugore ni izindi nshingano uba uzanye kandi ni intambwe nziza uba uteye sibyo yo kuvuga ngo nanjye ngire umuryango unkomokaho ntabwo wavutse ku ngurube ngo mwese babarye bamushyiraho sibyo uri umuntu abo bana wabyaye nibaba nkawe ntabwo bizagushimisha sibyo ariko ntabwo niyo nabi uko umeze niba umeze neza wifuza ko abana bawe bamera nkawe gutyo yewe ntabwo umeze nabi basoma agacupa basome niba ari ubugoro niba ari ikina nibyo ngibyo nibyo ushaka mfite kavuyo mfite Sengimana mfite n'undi bita Sunduwiri ni abana beza afite rwose ndabumva ariko ubwo nicyo ushaka ngo bazakore ko baba abayobozi bakaba batera ikirenge mu cyawe oya none kuvuza abarimu se abasinzi ko numva utakazanyemo oya wakwifuza ko umwana aba umusinzi se niba utabyifuza rero azaba umwarimu atarize nicyo nshaka ari mu mashuri ari kwiga kandi numvise ngo ejo bundi ntabwo byagenze bite ntabwo abizi amafaranga aramwohereje nakweke balance wazanye fone se namwohereje amafaranga uwo mwana yarize veriseri rwose ushanga azaba umwarimu hanyuma rero niba mukiri kumwe ibi muri gukora mu muryango wanyu abibona biri kumuha isomo rihe abana se bamenye ibyanjye n'uyu
ko tugurukanira mu mihanda none ko wasama kurusha n'isandi se ntabwo babyumva. Ntabwo babyumva, bamubaze nawe arabizi, bafite amatwi se. uyu nguyu umwana nawe bose ni bamwe barabizi. Hanyuma rero nyuma wenda y'igihe cy'ukwezi umudamu azaduhamagara tubwire, sibyo? Ako nzaba ari ikimenyetso, ntazongere kuvuga gusa byonyine. Inzoga zo twumvikanye ko inzoga ngiye kuzireka, gerageza uzireke, sibyo? Hanyuma umudamu we numvise nta makosa agira, ntabwo ari nkawe, sibyo? kandi arya ubugoro. Urafata umudamu nk'uyu nguyu urya ubugoro umubona gute? Uragenda ukanywa amata ugasinduka, ariko ugiye urasatse ubundi uri kuva hano uri kujya ku muhanda, ese ubundi urabizi dufite stock y'ibiryo hariya, ibitunguru, amavuta, ibitoki, umuceri, kawunga n'amafi hariya hari muri firigo. Sinzi impamvu rero uko ni ugufuha kwawe kubusa. Wamwumvise nese bajya hehe? Kuki wumva ko namakosa afite? Ariko ibyo navuze ntabwo wabyumvise aho bagiye. Nabyumvise, bangiye gusenga. Ureba ibyiza by'u Rwanda se? Ntabwo nasanze Bibiliya hariya ziri mu nzu yanyu hari. Ikibazo ni uko iyo niyo nkwe amazi ari kuvuga ngo ni inzoga ni kunywa. Ntawe rega ntakajya nyizera. Rero ujye uguma mu rugo unywa ayo mazi azakwizera, sibyo? Ngume mu rugo mere nk'ihene bazirikiye mu gipangu. Umuntu w'umugabo uri kubaka urwawe ntabwo ugiye kurwubakira mu kabari, sibyo? Urabyumva? Ubwo rero ni byiza cyane. Ubwo gene umwanzuro uhari ni uko tugiye gukora inyandiko ubutubugane, sibyo? Nta kibazo, ubu ngubu umwanya wawe warangiye, niyo wakwigendera tutwaye, gusaba ko tuzagushimira nubwo wanze kwinjira ngo tubwe karibu, ariko twebwe ubu tugiye gufata umwanzuro nk'abantu bakuru. Wumvise madame? Yes, mu biganire nta kibazo. Ya mahane yagiye wajyaga uvuga menshi, wacicetse waryumyeho wagira ngo wagize ubwoba. None se singomba guca bugufi nyine, rega kugira ngo kuki abanyabyaha iyo mu munyabayobozi muhita mucakenge mugahitamo. Wamwumvise umva ukuntu abandi dore nuko nyine none kuko kugira biratangiye dore nuko ababuda yasamye. Ikibazo cy'uyu nguyu iyo abonye abayobozi ahita agira gutya, umuntu agahita ukanda agahita uva n'ururimi ntigongere no kuvuga. None se uzi ubwetse nzagufatira video nkwereke, nzahita mbikorereza kuri ya nimero yawe urebe ukuntu abameze mu. Yes, ariko nabyumvikanye ko mugiye kuba mwese abameze ngo ye ngo aba yasize umva tugiye gukora inyandiko, tugiye gukora inyandiko, haguruka tugiye gukora inyandiko. Ubwo rero turaza tugende muzambwira nta kibazo, twigire mu nzu. Kandi wakoze cyane. Namwe mwakoze. Sezera umuyobozi nta kibazo rwose, reka tujye tumuherekeze nta kibazo. Muherekeze kwana ngende igende.